Aka kantu, niba uri umugore cyangwa ukaba uri umukobwa, ukiteho, ariko nanone niba uri umugabo, ukiteho by'umwihariko. Hari igihe muba muri mu mabanga y'abubatse, we n'umukunzi wawe, umugabo wawe cyangwa umukunzi wawe yamara kurangiza, kugira ngo yongere guhaguruka bikagorana, yewe n'umugabo akabyishyiramo, nawe mugore ukagerageza kumufasha, umukorakora, umubwira neza, ariko ikanga guhaguruka. Niba uzi ko uri umugabo cyangwa uri umusore, ukaba uzi ko ugira icyo kibazo cy'uko iyo umaze gusohora ku gaturu ka mbere, kugira ngo yongere guhaguruka bigorana, ukaba uzi kugira icyo kibazo, cyangwa wowe mudamu ukaba uzi ko umugabo wawe agira icyo kibazo, uzamubwira kuri aka kantu. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu: 0790459632. Cya gihe mutangiye kubikora ku gaturu ka mbere, umugabo wawe akajya kumva agiye gusohora, azirinde gusohoreramo imbere mu gitsina, ahubwo azakuremo inkoresho ye. Cya gihe yumva amasohoro agiye kuza, ayifate mu kiganza, asohorere mu kiganza cye. Ni ukuvuga ngo asohore inkoresho ye iri hanze, kubera ko iyo igitsina cy'umugabo gisohoreye mu bushyuhe kandi n'amasohoro akivuyemo yari afitemo akantu k'ubukonje, igitsina cy'umugabo gihita kigwa, gihita gitakaza umurego, kubera ko ni umutsi. Ariko noneho nusohorera hanze, ugasohorera mu kiganza cyawe, ya masohoro kubera yifitemo agakonje, arasohoka asange aho hanze harimo ubukonje. Cya gitsina ntabwo kiri bute umurego, ahubwo ya masohoro arakivamo, ariko cyo gisigarana umurego. Niyo mpamvu nyuma y'amasegonda 10 cyangwa 15, ya masohoro amaze kuvamo, cyangwa amasegonda 5, uhita wongera ugakora imibonano mpuzabitsina inkoresho yawe itaguye. Niba ugira icyo kibazo, niba uzi ko umugore, umugabo wawe agira icyo kibazo, ku gaturu ka mbere mugiye kubikora, najya gusohora uzamubwira bigenze gutyo, azabikora inkoresho itaguye, agufashe ugere ku byishimo byawe bya nyuma, munezerwe n'icyo gikorwa nta n'umwe ubangamiwe. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu: 0790459632.